Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nelax TV aho muherereye hose mu nguni z'isi, ndabasuhuje mukomeze mugubwe neza. Ntawe ukigera bwa mbere kuri Nelax TV, ndakwibutsa gukora subscribe ubundi tukajya tubana buri munsi, dore ko ndahandi wasanga amakuru agezweho atari hano kuri Nelax TV. Kuri screen yanyu murahabona umugabo ukomeye cyane bita Cristiano Ronaldo. Yamenyekanye cyane mu mupira, ntabwo tuza kujya in deep, ahubwo ijambo nyamukuru ni ukuvuga ngo uwo mugabo Cristiano Ronaldo yari yarahagaritswe mu bijyanye n'imbuga zimwe na zimwe bari baranze ko azifungura bitewe n'igikundiro afite, bitewe n'uburyo abantu bamukunda cyane, byari byaranze, ntabwo yari yemerewe gufungura imbuga nka YouTube ndetse n'izindi mwagiye mwumva zimwe na zimwe, ndetse na TikTok ntabwo yari yemerewe kuzifungura. Ubwo natambukaga nabonye uyu mugabo yafunguye YouTube channel nk'uko muri kubireba aho kuri screen yanyu. Ntumiwe cyane igikundiro uyu mugabo afite, numiwe naje kuvuga ati ntabwo ibi bintu natambuka ndabibwiye abantu bo kuri Nelax TV. Nibwo agifungura iyi channel yiwe, imaze iminsi ibiri, ariko numiwe abantu barashyiraho subscribe ngabashyiraho ifu y'ubugari. Mu minsi ibiri yonyine amaze kugira 31 miliyoni z'abasubscriber nk'uko mubibonaho kuri screen. Uyu mugabo nge yanyumije ko nari nsanzwe muzi, yanyumije bimwe bya hatari. Uyu mugabo rero akiri muto yaje kuba apfisha se, bivugwa ko se yishwe n'ikinyobwa cy'inzoga, inzoga bino inzoga. Uyu mugabo ikindi kintu twamubabwiraho ni umugabo utajya wikoza inzoga mu mubiri we utazi ngo isute, kandi ni n'umugabo utanywa ikiyobyabwenge icyo ari cyo cyose. Uyu mugabo bivugwa ko buri cyumweru ajya gutanga amaraso kwa muganga yo gufasha abarwayi. Ngomeza kukwibutsa gukora subscribe weho ukomeje kugenda ukurikirana ibiganiro bya buri munsi, ndetse na comment na share. Uyu mugabo aratangaje bimwe bya hatari ku buryo utabasha no kumva. Kubona umuntu ari bwagifungura, reba ukuntu abandi tuba twarapfunetse tugatunagazwa, abantu barenze bose, ariko we agifungura urubuga rwa YouTube bakimwemerera ahise agira 31 miliyoni, ubu zirimo zirisukaho ng'ubunga kabisa kabisa kabisa, twumiwe cyane. Wowe ukeneye kwamamaza ndetse mu bintu bigiye bitandukanye, waduhamagara kuri 0786287061, ubundi tukajya tukwamamariza ibikorwa byawe bikazamuka. Ntabwo duhenda, turahendahenda. Gira wowe tugane tugende tubana mu bikorwa bya buri munsi. Icyo nicyo nababwira kuri uwo mugabo CR7.